ariko mbere na mbere reka mbanze mbabwire iki. Wowe urebye iyi video bwa mbere, ndagusaba ikintu kimwe gitoya cyane. Kanda kuri subscribe. Kanda kuri subscribe, urabona ushyigikiye. Abantu bakunda umuntu ukize. Abantu bakunda umuntu umeze neza. Yego. Umuntu wenyine ushobora kugukunda mu gihe umeze nabi ni mama wawe. Ushatse kuvuga ngo ako yavuze mama wawe, kuki batavuga umugabo? Kubera ko umuntu amenya nyina ntamenya. Urashaka kwiga gusolvinga ibibazo by'urugo utagize. Yego. Kandi hari ababyeyi barubayemo. Like babisolvinze mbere yawe bashobora kwereka. Ni nta bisigaye bipfira muri ba marene na ba pare. Yego. Urajya gufata marene wo mu divorce. Ngo just nuko mureshya. Ariko ukaba uri kunseka utazi ko ariyo izaba future yawe. Naryo rya jambo nakubwiye rya wa muntu nkunda kugenderaho, Yego. sibyo? Imana uyu munsi Yego. ikoresha abandi Yego, kugira ngo baduhindukirire ibyigisho. baduhindukire urugero Yego. kugira ngo duhinduke, Yego. sibyo? Muri make Sabe yahindutse urugero rwiza kugira ngo tugire icyo tumwigiraho abantu basanzwe bafite ingeso nk'iyafite, niba koko ibivugwa ari byo yakoze. Yego. Ariko igihe uzabona yarafatiwe mu byo yafatiwemo ukibikora, Yego. none Imana ikabura ntacyo wigiyemo, Yego. none nawe ishobora kuzaguhindura icyigisho cy'abandi bantu tukajya tukwigiraho nawe, sibyo? Dushobora kutamwigira bakanamushyira mu bitabo. Okay. Twize ngunda se? Ntitwize ngunda. Bakajya havuga ngo habayeho umusave. Imana yaremye ibintu. Yego. Irema umuntu. Yego. Kugira ngo abitegeke. Yego. Sibyo? So rero igihe umuntu agonganye na mugenzi we ntago ari igitangaza. Hari umuntu ugeze kuvuga ngo burya ngo kubera iki kurya Yego. imbwa kurya umuntu bidahinduka inkuru, ariko umuntu kurya imbwa bigahinduka inkuru. Igitangaza Yego. nuko umuntu yazambara n'inyamaswa. Yego. Ariko umuntu wasambanye n'umuntu ntago ari ikintu cyiza cyo gushyigikirwa, Yego. sibyo? Ariko nikikubwira ngo uriya yambaye uriya mubiri nawe urawambaye. Yego. Senga ntibizakugereho. Yego. Ariko n'uwo byagezeho tumugaruza ubugwaneza. Amen. Tumugira inama. Amen. Tuba ku muryango umwe dushyigikirane, naho ibindi Imana tubabarire. Amen. Kandi Amen. hano umugisha. Mumwe ngo abantu ntago nza kubavuga bari bo kuko murabazi cyane abantu bakunda gusoma Bibiliya, bazanye umugore ngo bari bafashe asambana, kandi bamwe mu bo bari bamuzanye ngo basambanaga n'uwo mugore, ngo maze bamushira Yesu baramubwira ati twamufasha ari gusambana. Hari ibintu bigera kuri 2 bari bashaka kugira ngo Yesu ababwire ngo bamutere amabuye bamufate mu cyaha cyuko Yesu ari gushaka guhana abanyabyaha, cyangwa avuge ngo aramubabariye maze bahita mushinja icyaha cyuko yababariye umusambanyi, maze ngo yubika umutwe ngo yandika ibintu byose ku murongo. Alex mu joro ryashize nabindi neza Bose uranyereka akanya. So Yesu ngo yagiye yandika abantu ngo bagenda urusororo. Yes. What's up, ladies and gentlemen? So welcome to Jeffka TV. Nanashimira umaze ukanda kuri subscribe, like na share. Na utari wahakanda ndagushishikariza kuhakanda kugira ngo ubashe gukurikirana ibyo tukugezaho umunsi ku munsi. Muri kano kanya rero twakiriye umutumirwa, ndabizi ko uri kumwenyura, ndabizi ko ufunguye yino link ukishima cyane kubera ko wakiriye umuntu abantu benshi bakunda bamwita Alex. Twakwakiriye kuri Jeffka TV. Yeah, murakoze cyane. Yego, ntabwo akenshi ndi gutangira ibiganiro adutangira tuvuga ngo ibwira abakunzi ba Jeffka TV, gusa ariko Alex ntabwo nirirwa mvuga ngo kandi wahamvuze. Kandi nakuvuze kuko abantu benshi bamaze kukumenya, abantu bakunda ibitekerezo byawe kubera ko hari ahantu bivana abantu bikanageza abandi ahandi hantu. Ibi biganiro hari igihe byubatse imiryango mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Hari comment ngenda nakira ko hari imiryango kano kanya turi kugenda twubaka, abantu benshi bakanagira amatsiko aho bari kwibaza nimba wubatse. Nigeze kubikubwira sinzi impamvu utabyumvishije, sibyo? Nakoresheje urugero rwa mwana yari umusore ukiri mutoya wagiye mu nama y'abantu bakuru. Yagiye mu nama y'abantu bubatse, sibyo? Arangije arabwira ngo nimundebere mu ngano y'imyaka, sibyo? Ngiye gutanga igitekerezo mu muryango, atari ukubera ko nubatse urugo, just kubera ko nabaye mu muryango. So nshobora kuba ntubatse ariko nabaye mu muryango
nzi ko imiryango ibaho kandi already n'uwanjye mfite ishusho y'uburyo uzaho, so niyo mpamvu rero ndumva bishobora no gutanga igitekerezo. Amen. Hari abantu benshi baba bafite amatsiko ya madamu wawe w'ejo hazaza. Mfite ubukwe vuba. Ikintu gitangaje wasanga nta na shera afite, ngaho wa mukobwa we irebe mu kiyo urebe nimba ushobora gufitinga. Yes, rero nkaba nanasuhuje abantu benshi baba bakurikiranye Jeffka TV mu mpande zitandukanye. Umuntu bita Esther Karabo, umuntu ushobora kukudekorera cyane akagufasha mu birori byawe bitandukanye. Esther Karabo arahakubereye. Yes, hari umuntu bita David nawe nagusuhuje. Umuntu bita Joel, abo bose n'aba brother banjye. Ya nabasuhuje cyane. Esther nagusuhuje, Rebecca nagusuhuje, Nadia nagusuhuje, Salomon nagusuhuje. Abantu bose n'abantu tugenda tuvukana. Ni n'abakunzi ba Jeffka TV. Ni n'abakunzi ba Jeffka TV n'abandi benshi batandukanye. Nawe watanga amazina y'abantu yo gusuhuza mu vukana. Abantu bose badukurikiye, yego, baduze gufata uno mwanya bagafungura ino video. Ni inshuti z'akadasohoka, yego, muri inshuti zanjye kandi nanjye ni inshuti yanjye. So akenshi tutari twinjira no muri topic like turaza kuvugaho, hari ibintu byinshi biba bitandukanye, tugenda twumva ibitekerezo byawe bikadutera amatsiko y'ababyeyi bawe. Ababyeyi bawe twabasuje cyane. Nishema no kwitwa umwana wabo. Amen. Nishema nuko bitwa ababyeyi banjye. Amen. Ijambo rimwe kuri mere wawe. Ndabizi araza gutera comment. Ijambo nabwira mama, yashimye Imana ko yampaye agakiza. Yego. Ariko nanone nkashima Imana yuko yampaye umubyeyi mwiza kandi unkunda. Amen. Iteka ryose nterwa ishema no kwitwa umwana we. Ikindi kintu nanjye nterwa ishema nuko ari umubyeyi wanjye. Yego. Ariko nzakora byose kugira ngo ahari anezerwe, yishimye ko yambyaye. You very proud. Ibonye uri imfura. Yanjye ndi imfura mu bahungu 6. Oh wow. So ijambo rimwe rero kuri peri ngo abahungu ntago baba bagize. Papa, burya umuntu aba uwo yize kuba we, sibyo? Yego. Nize kuba umugabo mbyigiye kuri papa. Yego. Nize gutera nk'uku nteye bimurebeyeho. Yego. Muri make iteka ryose muranifuza kugira ikirenge muke. Yego. Ikindi kintu muranifuza gutegura iherezo rye kugira ngo n'igihe azanagenda aramutsa ntanzi azamenye ko asize umugabo mu cyimbo cye. Amen. Gusa papa turagusuhuje nawe kandi amahoro y'Imana akomeze kubana nawe. Njya mvuga ngo ni umushumba, burya buri mugabo wese yagakwiye kuba pasiteri w'urugo rwe. Amen. Ariko ni nako bimeze, kuko Bibiri tubwira yuko umugabo ni umutwe w'urugo rwe, kuko Kristo ari umutwe w'itorero. Amen. Sibyo? Kandi yuko ko Kristo azabazwa itorero. Umugabo agomba kubaza itorero ryo ari we muryango we. So yes, twari tumaze igihe kirekire, ndabona abantu batangiye kwisekesha ukuntu ati kabisa ndi mu murongo muzima. Yes, twari tumaze igihe kirekire tudakorana ibiganiro. Ndatekereza ikiganiro cya nyuma twakoranye nacyo nzagira uryangi posting, ariko ni iminota nk'irindwi nimba ntibeshe cyangwa iminota 8. Twari turi kuvuga ku kintu kijyanye n'uruhare, ku kintu mbese ngo dukwiye gushakana nabo duhuje kwizera. Tugezemo hagati y'ikiganiro kirahagarara, ariko nzaguza n'undi muntu kugira ngo tubashe kukirangiza. Iki gihe cyose haciyemo ibintu bitandukanye, twabonye amasaga atandukanye, abandi bari guhura n'ibibazo bitandukanye. Saga cyane yavuzwe cyane ni saga ya Sabe. Reka tubivugeho kanota kamwe mbere kugira ngo tubashe kugenda. Iriya nkuru yadusigira nk'ikihe cyigisho cyangwa wayumvisha ute? Iriya nkuru ya Sabe ikubiyemo ibintu byinshi, sibyo? Yego. Ariko buriya mu bintu byinshi bibaho mu isi, buri muntu wese akuramo amasomo amubereye. Yego. Sibyo? Ntago tuza gufata side. Yego. Kubera ko uvuze ngo tubitero comment mu mwanya mutoya. Yego. Ikintu cyo nabashije kubona nuko nta cyubahiro umuntu yaba afite. Yego. Nta mafaranga umuntu yaba afite. Yego. Yatuma adaseba. Yego. Sibyo? Ingano y'amafaranga yose ingano y'amafaranga waba ufite, ingano y'icyubahiro waba ufite, yego, umuntu wese mu rwego rwe yakosa kabisa. Sibyo? So rero ari umugani bigeze kuvuga ngo umuntu ngo ngatinda mu isi ngakabona ngo amahembe y'imbwa. So
sometimes nyine iyo umuntu afite amafaranga ushobora gutekereza ko afite byose yego ariko nanone byose byakugeraho yego so rero nta rwego twageramo akajambo ariko bakumve na byose byakugeraho byaba byiza byari igisebo cyangwa byaba n'ikindi kintu twagira rwatuza guseba nta rwego rw'icyubahiro twagira rwatuza kugwa mu mafuti nta rwego rw'abantu badukikije cyangwa batwemera cyangwa ry'izina twagira byatuzwa kugerwaho n'ibigerwa ku bandi si gukora ko twambaye umubiri kandi dutuye mu isi isomo rya kabiri inkoni ikubise mu cyeba uyirenza urugo sibyo nujya ubona mugenzi wawe aguye mu cyaha aguye mu ikosa sibyo ntukihutire kumuseka kuko nawe impamvu tutarakuvugaho nuko ibyo bitarajya kumugaragara ariko ibyacu biramutse bigiye kumugaragaro bikagaragara amaso y'abana b'abantu nta wavuga sibyo naryo rya jambo ry'Imana ritubwira ngo ibyaha byacu ku Mana ngo bisa nk'ibyambaye ubusa bisa nk'ibitwikuruwe sibyo yego kuba bitaratwikururwa ntibivuze ko utabikoze kuba bitaratwikururwa ntibivuze ko bitakugoye mu mutima sibyo kuba bitaratwikururwa ngo bigaragarizwe abantu uko igihe cyawe kitaragera so rero nujya ubona mugenzi wawe aguye mu cyaha nujya ubona mugenzi wawe aguye mu ikosa ujye wihutira kumuhagurutsa ujye wihutira kumukansaringa ujye wihutira kumusengera kuruta kumuseka kuko nawe ubyawe umunsi tuzabibona nawe uzahinduka inkuru muri rubanda hari umuntu wigeze kuvuga ijambo rikomeye n'akantu nigeze gusoma umuntu yari yanditse ati nuba uri kunseka kano kanya ushobora kuba uri guseka present yanjye kano kanya ariyo future yawe so ushobora kubona ndi guca mu bintu kano kanya ukanseka niyo present nibyo bintu ndi gucamo kano kanya ariko ukaba uri kunseka utazi ko ariyo izaba future yawe naryo rya jambo nakubwiye rya wa muntu nkunda kugenderaho sibyo Imana uyu munsi ikoresha abandi kugira ngo baduhindukirire ibyigisho baduhindukirire urugero kugira ngo duhinduke sibyo muri make Sabe yahindutse urugero rwiza kugira ngo tugire icyo tumwigiraho abantu basanzwe bafite ingeso nk'iyafite niba koko ibivugwa ari byo yakoze ariko igihe uzabona yarafatiwe mu byo yafatiwemo ukibikora none Imana ikabura ntacyo wigiyemo none ishobora kuzaguhindura icyigisho cy'abandi bantu tukajya tukwigiraho nawe sibyo dushobora kutamwigira bakanamushyira mu bitabo twize ngunda se ntitwize ngunda bakajya havuga ngo habayeho umusave ugeze gusimbuka igipagaboneka ariko burya ngo aho umugabo aguye ngo turenzaho utwatsi ibibazo ni iby'abantu sibyo ubusambanyi bukorwa n'abantu kwibahiba abantu sibyo gusebahaseba abantu sibyo hibwa abantu hakiba abantu gusambana hasambanwa abantu hagasambana abandi sibyo ubujura hibwa abandi ubuzima ibintu biri mu isi ni twebwe turabikora bikatugarukira nibwo buzima uzarebe n'Imana mu isi ntiyaremye umuntu mbere Imana yaremye ibintu irema umuntu kugira ngo abitegeke sibyo so rero igihe umuntu agonganye na mugenzi we ntabwo ari igitangaza hari umuntu ugeze kuvuga ngo burya ngo kubera iki kurya imbwa kurya umuntu bidahinduka inkuru ariko umuntu kurya imbwa bigahinduka inkuru igitangaza ni uko umuntu yazambara n'inyamaswa ariko umuntu wasambanye n'umuntu ntabwo ari ikintu cyiza cyo gushyigikirwa sibyo ariko ni ikikubwira ngo uriya yambaye uriya mubiri nawe urawambaye senga ntibizakugereho ariko n'uwo byagezeho tumugaruze ubugwaneza tumugire inama tuba ku muryango umwe dushyigikirane naho ibindi Imana tubabarire amen urakoze cyane ari nabyo nshaka guhuza n'ijambo ry'Imana ngo umunsi umwe gake basubirayo kuko yaravuze ngo umuntu utari wakora icyaha nagira ute namutere amabuye ntabwo umupasiteri mwiza evangeliste umupasiteri se n'iki nukubyimvamo yes urakoze ku bitekerezo byiza reka tubashe kwinjira muri topic twari tugiye gukora iyi topic irakomeye cyane uze kuza kuyumva n'abari dukurikiranye nabo baze gutanga ibitekerezo by'uburyo baraza kuyumva kubera iki ingo za kano kanya cyangwa new generation cyangwa bano bantu bari gushaka muri yino myaka
y'ino myaka ya bugufi, reka mvuge y'ino myaka ya bugufi, reka duhere nka 2015 I think, cyangwa new generation guhera mu 2000 cyangwa nishaka duhere mu bihumbi, ubundi ni new generation ugereranyije n'iyihe sibyo? Baravuze ngo nta bihe bitagira ubu, urana ba papa wabo babitaga ngo new generation sibyo? Reka tuvuge muri iki kinyejana cya digital, aho telefone zaziye, aho internet yaziye, aho YouTube zaziye, reka tubare 2015 kubera iki zino ngo zabayeho nyuma ya 2015 hari urukundo rukomeye cyane ugereranyije n'urukundo rw'ababyeyi bacu, ariko ugasanga hano hantu hari urukundo rwinshi abari inyuma ya 2015 ingo zabo ziri gusenyuka, ariko zino ngo z'ababyeyi bacu batagaragaje urukundo rwinshi cyane, ingo zabo zidasenyuka. Reka ngo urugero, umuntu wakoreye undi bride shower, baby shower, ibyo ntabwo njya mbimenya sibyo, ugasanga nyine ari kumwitaho iki n'iki, nizo ngo ziri gusenyuka kano kanya. Ibintu ngo bya date biri kuza nibyo, like abo bantu bakoze ibyo bintu byose nibyo gusanga bari gushwana, ako ababyeyi bacu nta date se bari bayizi cyangwa bajyaga kuragira cyangwa ugira uti ugasanga, ariko ahantu kwerekeza wasanga uri kuwumva bigenda biti se niye mpamvu, ni cyo kintu kiri kuba muri new generation, kandi bagaragazanya urukundo hagati yabo, ariko nyine bikagorana cyane kuba basha like bakubaka urugo rwabo rukaramba. Ariko bano babyeyi bacu ingo zabo zirakomeye, barashatse, barabyaye, baranashingiye, ariko zino generation nshyashya, bano bantu bari gushaka bushyashya, ibibazo biri kuba ari byinshi. Ntabwo tuvuze ngo ni bose, kandi abo bimeze neza Imana ibaho umugisha, nawe bimeze nabi musanga Imana niyo muhuza y'imiryango. Uragira ikintu bitubwiraho? So icya mbere baze kutwihanganira abantu baza kutwumva, natwe ntago turi kubabwira, turi kubagira inama kubera ko twubatse izacu zimaze imyaka 25 cyangwa 30. So njye turi kuvuga muri uko tubibona, uko biri, ni ibintu ushobora kujya gushakisha ukabibona sibyo. Ariko niyo bavuga ngo turubatse, yego twubatse mu mutwe y'ibizaza bagerageze kubyumva, kandi icyo nzi cyo nuko bino ni ibintu bigira ingaruka ku muntu uwo ari we wese. Either naturutse mu muryango wakoze divorce, ubwo umwana azaplika ku mugabo we, azayiplika ku mugabo we, cyangwa umugabo we abyaplike ku mugore we, nabyaplika ku mugore we bigira ingaruka ku bana babyaye, bigende bibe isi yose. So reka ntangire kino kiganiro mvuga ngo, cyangwa reka nkomereze kuri iki kiganiro mvuga kuri kino kintu. Urukundo ntibaruvuga, urukundo bararuba. Iryo jambo ni ryiza cyane uko ni bwa mbere naryumva. Urukundo ntibaruvuga, urukundo bararuba. So ni naho abanyarwanda bakurira mugana bavuga ngo uvuga ndebe irarutwa nakora ndebe. Ikindi kintu nzi ko ino YouTube yawe iganisha cyane kuyobokamana. Reka twifashishe Bibiliya tubwira ngo nkuko yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wawe, ntago byatumye ivuga umwana wawe w'ikinege. itanga ntago byatumye umwana wawe w'ikinege, kugira ngo abamwizera bose batarimbuka, ngo ahubwo bahabwe ubugingo buhoraho. Binyuze hehe muki? Muko yatanze umwana wayo, akagira gute? Akabapfira. Ntago yaje abajyanye muri picnic, nta nubwo yaje abazaniye gift yaje abazaniye gusa ari gift y'ubuzima, ubugingo buhoraho. Yahindutse igitambo, yahindutse urukundo, yabaye urukundo, kugira ngo kubwira abantu babone ubugingo. Mbese ni nk'uko byumve muri ubu buryo, wari ugiye gupfa, bagiye gukatira urwo gupfa, umuntu araje arakubwira ati ntabwo wari ugiye gupfa, twari twarapfuye kubera ibyaha twari twarakoze. Aravuga ati rero reka ngusubize ubuzima, ariko njye mbwiyatse. Babyumve muri ubwo buryo kugira ngo tujye. So rero nashatse gusobanura uburyo ki urukundo ntibaruvugwa, ahubwo bararuba. So rero
icyo nashatse kukugaruramo new generation ntabwo dufite urukundo kuruta uko ababyeyi bari bafite, ahubwo tuvuga urukundo kuruta uko ababyeyi baruvugaga, ababyeyi babaye urukundo kuruta uko baruvugaga. Okay. Ubwo bishatse kuvuga ko ababyeyi bacu bafite ibikorwa byinshi kurusha ibya new generation, ahubwo new generation ikagira amagambo menshi kurusha ibikorwa, nibyo waba ushatse kuvuga? So rero twebwe urukundo turaruvuga, urukundo ntituruba. Okay, nshaka kugira ngo ngusabe urugero, ingero nk'ebyiri z'umuntu wabaye urukundo n'ingero ebyiri z'umuntu wavuze urukundo. Reka nguhe urugero. Bakobwa mufate amakaramu, mufate amakaramu n'ibipapuro mwandike. Kubera ko ibi bintu ni ibintu bifite agaciro, kubera ko hari abagabo, umugabo wa nyawe wese aba urukundo. So first of all, ubundi n'ujya ujya kubaka umuryango cyangwa niba ngiye kubaka umuryango, yego, ngomba kurebera ku muryango. Yego. Bishatse kuvuga ngo nta kubaho k'umuryango nta wundi wawubanjirije. Ikintu njya mbona ino generation yacu turi gufacinga, yego, turashaka kubaka umuryango dukuye mu bitekerezo byacu no muri filime, yego, bidashingiye ku muryango duturukamo, yego, sibyo? Urebye ababyeyi bacu mu mateka tubwirwa, yego, cyangwa iyo tubajije amakuru y'uburyo barambagizanyaga, yego, y'uburyo bakundanye n'uburyo bashingiranywe, sibyo? Bajya gusanga bataranabonanye igihe kinini, yego, batarahuye iminsi myinshi, yego, sibyo? Ahubwo imiryango yarabafashaga kubaka undi muryango. Yego. Urugero, njya nkunda kubaha true story ya famille yanjye. Njyewe nagerageje kubaza muzehe niba wenda yarigeze kujyana mama muri picnic. Sanga muri fiancé yawe nta picnic yigeze ibaho. Gusa habayeho kubona mugenzi we no gushima umuryango we. Yego. Imiryango irashimana, ibona ko bakwiye gushyingira abana, endeni bakabafasha kubaka umuryango. Maze umuryango urangije kubaho, Alex turamufite kano kanya. Nanjye ubu ngubu ushaka kumenya uko umuryango wacu ubayeho, yego, ushobora kubirebera muri njyewe. Wow. Niyo mpamvu bavuga ngo uriya mwana bishaka ko nta burere afite, yego, uriya mwana birashaka ko yarezwe, yego, bishatse kuvuga ngo uriya mwana afite aho yakomotse, sibyo? Yego. Ariko twebwe uyu munsi turashaka kujya kubaho urugo rumeze nk'urwa Jacques na Rosa muri filime. Sibyo? Ino ngero nyinshi tukunda gukoresha ku bantu benshi, nanasuhuza aba bakobwa bose Alex ashobora kuba yarakoresheje bati I'm just kidding. Ati muko, ati nzakubera Jacques uzabera Rosa. Dukomeze. So, rero impamvu imiryango y'abamuzehe cyangwa imiryango y'umubyeyi wawe cyangwa imiryango y'ababyeyi bacu, yego, ntabwo kuvuga ko impamvu babanye imyaka myinshi ari uko batagiranaga ibibazo, yego, ahubwo ibibazo bagiranaga babikemuraga bati. Ibibazo umuryango wabo wagiraga byakemurwaga n'umuryango. Umugore niba yarakosaga, umugabo yaramufataga akamujyana ku babyeyi cyangwa agahamagara ba nyirasenge, yego, akamubwira ati bakamwicaza, madamu yakoze ABCD. Bakabwira se kuri kuvuga uruhare rwa madamu, urwawe n'uruhe? Yego. Umugore nawe akavuga ngo urwanjye nako uruhare cyo mushinja ni ABCD. Yego. Bigashyirwa hasi bakabiganira. Bigashyirwa hasi. Ababyeyi bagahana impande zombi. Bakamubwira ati runaka Nyasafari dore umugore ni gutya yitwara imbere y'umugabo, Alex dore umugabo ni gutya yitwara. Bakubaha ijambo ry'umubyeyi, bakubaha ijambo ry'umuryango. Yego. Kubera iki? Kubera ko no mu kuhura kwabo, yego, umuryango wabigizemo uruhare. No mu kubaka kwabo umuryango ugiramo uruhare, n'igihe bagiye gusenya umuryango ubigiramo uruhare. Yego. Yanibuka ko bajyaga bavuga ngo bajyaga bafata umukobwa, bakamubwira ngo tugufashe uri umukobwa, bakamujyana mu rugo, nukenera kuruvamo kubera ko atari we warwizanyemo, uzaze uduhamagare umuryango wawe. Alex, uyu mugore turamukuzaniye, ntufite uburenganzira bwo kumwirukana kuko utamuzanye. Yego. Nushaka kumwirukana, nitwe tuzaza kumutwara kuko nitwe twamuzanye. Urwo ni urugero rw'abantu babaye urukundo. Turacyari kugaruka. No mu bukwe niyo mpamvu habaho umuhango.
yego umubyeyi agafata umukobwa yego akamushyikiriza umubyeyi Yego. w'umuhungu Yego. ntabwo umubyeyi afata umukobwa amushyikiriza umuhungu yego oya umubyeyi w'umumama cyangwa umugabo afata umukobwa akamushyikiriza se w'umuhungu yego ise w'umuhungu agafata umukobwa akamushyikiriza umuhungu yego ni nako byagakwiye kugenda ni ukuvuga ngo ni twebwe twubatse runo rugo yego ntimufite uburenganzira bwo kurusenya yego sibyo n'igihe mutazagira ibyo mwumvikana Yego. muzaduhamagare Bizagaruke mu muryango. nk'ababyeyi Yego. tugire gute tubikemure ariko itandukaniro ririho ubu ngubu yego new generation w'abantu ariyo bavuga ndimo urukundo. iyo abantu bavuga urukundo cyane ariko tudahinduka urukundo cyane Yego. kwanza twabonaniye he okay sibyo twabonaniye kuri Instagram twabonaniye kuri Facebook twabonaniye ku ishuri ikibazo si aho twabonaniye ariko si umunsi dutangira umushinga w'urukundo rwacu twabibwiye nde ako Alex uzi ko hari abantu bajya bakenera abakobwa basenga bagakura abagore babo mu kabari oya uvuga ngo ikintu gisigaye uzi ko ngo umuntu yego hasigaye hariho abantu bashinzwe guhagarara kuba ababyeyi mu makwe no kuba abavandimwe mu makwe bakabyishyurirwa muri make nkakundana na Sofia yego tugakodesha abazatubera ababyeyi yego tugakodesha abazatubera ba masenge Yego. kandi dufite imiryango ababyeyi babo bahari ababyeyi babo bahari sibyo Ababyeyi- ikibazo rero ntabwo ariho twahuriye Mhm. ahubwo se fondasiyo y'urukundo rwacu yari ishingiye hehe Yego. yari yubakiye kuki sibyo rero kwa kundi bitworohera guhura yego nta ruhare rw'imiryango rubayemo yego ni nako bitworohera gutandukana nta ruhare rw'imiryango rubayemo sibyo ahubwo aho niho hari igisubizo cy'impamvu Kubera yuko- imiryango myinshi igenda itandukana twarihuje no gutandukanya nta wundi muntu ugomba kubizamo Yego. sibyo ariko mu rugo ni ahantu habamo ibyiza yego habamo n'ibibi nimbivuga ntabwo mbivuga nk'uwarwubatse mbivuga nk'uwarubayemo sibyo nta buryo twatangira kampani Alex yihe yo kuza yo kujya dukodesha twambarira ababyeyi abantu reka nguhe urugero no like ibintu byose bisigaye bikodeshwa urakodesha imodoka ugategereza ko uzakodesha n'ababyeyi Ugakodesha kandi ufite ababyeyi kandi uri gushaka kubaka urugo yego utagize ahandi hantu wigiye urugo yego urashaka kwiga gusovinga ibibazo by'urugo utagize yego kandi hari ababyeyi barubayemo like babisovinze mbere yawe bashobora kwereka ni n'ahantu bisigaye bipfira muri ba marene na ba pare yego urajya gufata marene w'umudivorce ngo just nuko mureshya kubyara urugo rwawe urugo rwaramunaniye niba ari burya bimwe by'abakobwa bajya kubagira inama ikindi kintu n'ibi bradisha wimaze iki nibyo nagiye kuvuga ngo bride shower gusanga ngo abantu nigeze kugira ahantu hari bride shower wari wagiye gufotora bemera bakameze gusa nagiye ahantu ntabwo nagiye muri bride shower Yego. nagiye ahantu bride shower yabereye yego nsangamo abantu bakuru Yego. ndababaza ngo bride shower according n'umuco wa kera yego bride kera shower ntabwo yabaga nuhe ariko kera yarabaga ariko igakorwa na ba nuhe nyirasenge muco basani bride shower nuhe muco basanishije n'umuco wa kera yego urabanga ibi ngibi ngo ni inzaduka Yego. ngo ariko ikintu cyabagaho yego umwana iyo yajyaga gushyingirwa ati nibuka ko bagiraga ba nyirasenge bahamagaraga ba nyirasenge Yego, bakabagira ariko inama. bride shower y'uyu munsi bari under 18 Yego. ibamo abana baje kugira umuntu ugiye kubaka urugo bo batarabara abantu mu rukundo which is funny sa umwana uri munsi y'imyaka 18 ahagurutse aje afashe kugira ijambo inama y'icyo uzakora mu rugo ataragira na boyfriend cyangwa ugasanga umuntu wakoze divorce niwe uri uri kugira kuza inama kubagira inama ngo umugabo n'umwana w'undi ngo nyoko bukwe niyo muntu wa mbere uzagusenyera gusa reka basabe ikintu kimwe ndabizi ko tugiye guca bino bintu bya bride shower nta nubwo byakunda kubera ko nubwo twavuga utyo impamvu zisenyuka vuba Vuba, niyi yego. ahubwo se kubaho kwazo ni kuhe yego kubaho kwazo bishingiye kuki ni bande bajyanama buriya mukobwa yego ni bande bajyanama buriya muhungu se umuhungu we nta muntu ujya umugira inama ra nta bride babyita bride shower se nabyo nta abahungu ntabwo bajya bicara we ngo bamugire inama nicyo kibazo Yego. abahungu mbere habaga umuhuro
yego ariko umuhuro nawe wari uwo guserebura ko agiye kuva mu busirateri yego agiye kuba umupapa ikindi kintu ntabwo kiri ari cyo gihe cyo kwigisha umuntu ibyo agiye kuzabamo ubuzima bw'iteka ryose just mu masaha abiri. Ariko ndatekereza ko ahubwo umubyeyi muzima cyangwa umugore muzima yagakwiye gutegurwa na mama we akivuka. Akivuka. So rero reka dukore akanama ka new generation. Yego. Sibyo? Nibatega amatwi. Reka dukore akanama ka new generation kubera ko ari wowe nturashaka ari nanjye sindashaka. Ubizi uti. Yambona nzagutanga. So reka dukore akanama ka new generation. Sibyo? Ubundi kubaho kw'ikintu kirambye bigaragarira mu itegurwa ryacyo. Yego. Muri foundation cyangwa fondation. Ikindi kintu niba twifuza kubaka ingo zizamara igihe kirekire. Yego. Ni bande barimu b'ingo batubanjirije. Yego. Usibye ko ngo bisigaye binateye n'ubwoba umwana asigaye ajya kwibuka kubaka nyifuze kubaka urugo nk'urwo se yubatse kuko n'urwasi narwo rumeze nabi. Icyo nicyo kibazo. N'urwa mama rumeze nabi. Yego. Sibyo? So rero babyeyi ni mutu blaming ahubwo bipfira he muri pipiniyeri ni he. Yego. So murifuza ko tuzubaka ingo zirambye namwe ubwanyu mutarambanye. Yego. Wow. Twe turi victime. Yego. Y'ibikorwa. Yego. Sibyo? Ariko narabikubwiye umuntu uzi uko urugo rubi rumera ni ukwiye kugira inyota y'urugo rwiza uko rusa. Kubera ko already afite ishusho y'urugo rubi mu maso ye. Yego. Akwiye rero guharanira ishusho y'urugo rwiza ko azi ingaruka z'urugo rubi uko rumera. Yego. Ikindi kintu ni ubujyanama. Uzare no muri business yose habaho ikintu bita urugendo shuri. Yego. Kujya gusura abantu bakora product nk'iyo ukora. Ugiye gukora product yitwa urugo. Yego. Ninde mubyeyi ubundi ukwiye kubyarwa n'umuntu rufite. Yego. Kandi rumeze nk'urwo wifuza. Yego. Niba rero ufite mare n'umudivorce of course nawe ufite imbuto z'umudivorce. Yego. Niba ujya gukodesha umubyeyi kandi umufite. Yego. Of course no gutandukana urugo rwanyu ruzagira uruhare mu gutandukanwa n'abarufashije kubaho. Abaturanyi nibo bazarusenya. Yego. Abaturanyi nibo bazabaha inkunga. Yego. Kandi reka nkubwize ukuri uko wagenda hose ukazamuka ukamera abantu bakunda umuntu ukize. Abantu bakunda umuntu umeze neza. Yego. Umuntu wenyine ushobora kugukunda mu gihe umeze nabi ni mama wawe. Ushatse kuvuga ngo ako yavuze mama wawe kuki batavuga umugabo? Kubera ko umuntu amenya nyina ntamenya. Niko bajya bavuga. Ikindi kintu by the way sibyo nicyo ngicyo ni ababyeyi baba mama nibo bagira impuhwe cyane kuruta abagabo. Yego. Niko Imana yabiremye. Yego. Erega abagabo nta muntu nawe arabagiriye impuhwe. Ubundi bajya bavuga ngo sinzi niba ari byo kuri bavuga yuko urukundo rw'umwana na nyina rurikora. Yego. Ariko urukundo rw'umwana na se ni se urugiramo uruhare. Yego. Nibyo ari gukorera uwo mwana. Yego. Rero umugabo akundirwa ibyo akora ibyo providing. Naho urukundo rw'umubyeyi n'umwana ni ibintu byikora ni amashereka. Mama ni amashereka. Yego. Amubona kenshi amugirira impuhwe kenshi nyine nk'ibyo ngibyo. Yego. So rero tugarutse kuri topic yacu. Yego. Mureke twigire ku ngo zabayeho. Yego. Ingo zacu. Ikindi kintu nta rugo rubaho rutagira umubyeyi. Yego. Nituvuga umubyeyi birashoboka ko uri umwana w'imfubyi utagira ababyeyi. Yego. Sibyo? Ariko hitamo umubyeyi mwiza. Yego. Wakubera mama mu rugo rwawe. Umufatireho urugero. Mugisha inama. Sibyo? Ikindi kintu kuba mama. Niba uzi ko ubyaye umukobwa, of course urabizi ko azaba umugore w'undi muntu. Yego. Tangira kumushepingamo kuba umugore mwiza. Yego. W'umugabo uteganya kuzamushaka. Sibyo? Umuntu uzi ko azaba mama w'abandi bantu. Hari ijambo numvishe nimba ushaka kuzashaka umumarayika itegure kubamo ijuru. Ijambo kuryumva koze ntabwo uzashaka marayika uri kuzimu cyangwa uri koze abamarayika baba mu ijuru. So nimba ushaka kureba umuntu ugira discipline, umugore ugira discipline, gira discipline first. So rero ishusho y'uwo wifuza
manzi yigira iyo shusho. So ababyeyi rero izo ni inshingano zabo. Inshingano zanjye ni kimwe n'umugabo Yego. n'ubyaye umuhungu urabizi ko ugomba kumurera nk'umugabo w'ejo, Yego. sibyo? Tangira umushepingi kuba responsible, Yego. kugira inshingano, Yego. sibyo? Umwana ahore akura azi ko Yego. azaba umuntu w'umugabo, Yego. atangire abibone mu rugo iwabo, Yego. sibyo? Mhm. So rero ntabwo twajya mu bintu byinshi cyane, sibyo? Mhm. Ariko ubundi mbere y'uko dutinda mu gusenyuka kw'ingo za new generation, Yego. ahubwo se zibaho zite? Yego. Zabayeho zite? Yego. Ni bande bazifashije mu kubaho? Mu kubaho Ni kwazo. bande bazifasha mu gusenyuka kwazo? Mm. Ubu ngubu usigaye usanga umuntu bakoze ubukwe bataramara n'amezi 5 bagatangira kuza kugira abantu inama hano kuri YouTube. Nyuma y'amezi 2 ngo batandukanye. Yego. Sibyo? Aricyo kintu nganishaho. Yego. Ejo bundi nahuye n'umumama afite imyaka 86, Yego. umugabo afite imyaka 80 niba ari n'8 niba ari 8 n'7 barushanwa gusa imyaka mikeya. Yego. Baranje barambwira ngo bamaze imyaka 60 babana. Yego. Ndamati wow, mbega ibintu byiza. Mhm. Ndamase nirihe banga Yego. ryabafashije kubana ino myaka yose. Yego. Ati njye nk'umunyafurika nari nzi ko muri Amerika abantu babana just kuri contract. Yego. Tugiye gusinyana imyaka 5 niwitwara neza tuzarinunga contract. Yego. Anje arambwira ngo Alex, impamvu nyiri mu rugo rwanjye Yego. suko nta bibi bibamo, Yego. sinuko nta n'intambara tugira, Yego. nuko na decidinze kurubamo. Yego. Anje Wow. arambwira ngo mu rugo Mhm. habamo ibintu 80 Yego. byagufasha kurusohokamo, Yego. ariko haba n'ibindi 20 byiza byagufasha kurugumamo. Yego. Ati rero ngiye muri ibyo byose Yego. Nastakinze kuri iyo 20. kurugumamo. Yego. Kubaka urugo umuntu abihitamo, Yego. kubaka rwiza umuntu abigiramo uruhare. Wow. Kubaka urugo umuntu abihitamo, Ariko- kubaka rwiza umuntu abigiramo uruhare. Guhitamo no kugiramo uruhare ni ibintu bibiri bitandukanye. Ushobora guhitamo ikintu ntukigiremo uruhare, kandi kugiramo uruhare niko kuba burya no gushowinga ibikorwa. Kubaho k'urugo ni uruhare rwawe muri urwo rugo. Yego. Sibyo niba wavuze hari akantu uvuze ngo niba ushaka kubyara marayika Yego. ugomba kuba uri ijuru. Yego. Sibyo? Mhm. Ndabizi yuko nzahura nawe dukuze, Yego. nawe uzahura nanjye nkuze. Yego. Dufite background zitandukanye. Yego. Sibyo? Turashakanye ariko ntituratangira kubaho. Yego. So rero kubaho kwacu no kurambana kwacu Yego. ni uruhare rwanjye nawe. Wow. Ibibazo bizabaho ariko tuzadecidinga kubaho mu byishimo. Wow. Amarira azabaho ariko tuzadecidinga kubaho duhozanya. Yego. Sibyo? Ibigeragezo bizaza Mhm. ariko tuzadecidinga kubanaho no mu bisubizo. Wow. Sibyo? Mhm. Rero new generation ntabwo ariko dufite ibibazo kuruta generation Yahashize. yahashize. Ariko Ahubwo ahashize ahashize badecidinze kubana no Yego. kubaho. Twebwe tudecidinga gutandukana. Ase gutandukana kwacu nuko tuba dufite option nyinshi. nuko tuzaza agaciro ko kubaho. Mhm. That's true. That's true. Ikindi kintu uzabireba uzabirebera muri iki gihugu ku bantu bakigezemo ari abimukira. Yego. Demo mubana muri abantu benshi mu nzu. Yego. Demo ibibazo biborohera. Yego. Sibyo? Demo uturana na community yanyu muturuka ahantu hamwe. Yego. Demo gushyingura byoroha. Yego. Demo ubukwe bworoha. Yego. Ibintu byose biroroha. Ibintu byose kubera ko ubu uri kuberaho abandi n'abandi bari kukuberaho. Yego. Nko muri Kentucky mufite urusengero rw'abantu 1000 Yego. Ejo bundi ntimubatse urusengero mu gihe kitarengeje n'umwaka cyangwa imyaka 2. Yego. Ni ukubera ko mwari benshi. Yego. Ni ukubera ko mwari imbaraga. Yego. So rero uyu munsi dufite ikintu cyo kubaka njyewe. Yego. Ntago ari twebwe. Mhm. Niyo mpamvu uzasanga kera abantu baraturanaga. Yego. Ugasanga umuryango wari unakutuye kuri kari agasozi kwawe. Yego. Kuko bazi akamaro k'umwana gukura afite nyirasenge, k'umwana gukura afite nyirarume, k'umwana gukura abona sekuru. Yego. Ariko uyu munsi ntago ari ko isi imeze.
twese twaratandukanye kubera impamvu z'ubuzima. Yes. Ariko mureke nanone duharanire gushaka ikintu cyadufasha kubaho. Yego. Kandi kubaho abantu baberaho mu miryango. Yego. Sibyo? Ikindi kintu uzagende wegera abantu bakoze divorce. Yego. Bazakubwira ko nta nyongeragaciro iba muri divorce. Ikindi kintu burya divorce ni ikintu gikorwa n'abantu babiri. Yego. Ariko kikagira ingaruka ku bantu nka 80. That's true. Ni igisebo cy'umuryango. Yego. Ni igisebo cy'abana, ni ugushira ku bwoko, ni ugushira ku muco. Yego. Ari nacyo kintu tugarukaho kuri cya kintu wavuze cyo gushaka umuntu muhuje kwizera ariko muhuje n'umuco. Tangiye kungarukira. Sibyo? Kubera iki? Yego. Impamvu guhuza umuco nabyo ari ibintu by'ingenzi. Yego. Mu bazungu iyo habaye divorce birashobora ko hatabaho kwintervena kw'imiryango. Yego. Ariko mu banyafurika kwintervena kw'imiryango yego ni ingenzi. Yego. So rero nidukomeza gutatana mu banyamahanga, yego, ni nako no umuco wo gutandukana uzagenda. Ikibazo ahubwo umuco nanone waje muri twebwe, sibyo? Ahasigaye twicare turebe biratubereye, biradukwiriye, yego, sibyo? Duhindure inkingi zubatse relationship zacu. Wow. Duhindure inkingi n'impamvu zo kubaho kw'imiryango yacu. Yes. Ari nacyo kintu abantu bakusigaye bibaza. Ati se amafaranga niyo akomeza urukundo cyangwa urukundo nirwo rukomeza urukundo? Iyo topic tuzayigira topic tuzaganiraho cyane, turi kugana ku musozo. Ariko iyo topic ni interested. Amafaranga niyo akomeza urukundo cyangwa urukundo nirwo rukomeza urukundo? So hari n'abandi batakubaza ngo se urukundo urundi definition y'urukundo ni iyi? Urukundo ni urukundo. Iki kibazo nakundaga kukibaza cyinshi cyane, ariko naje gutungurwa no kuvanamo results zimeze zitya. Urukundo rufite ubusobanuro bwinshi cyane, kandi nubwo uhaye ubusobanuro bw'urukundo iyo ugarutse mu kanya nko minota 3 aguha definition itandukanye niyo yaguhaye. So nyine like ni nka ya password ihora yikora yirema itandukanye. So rero tuganye ku musozo, ndi kubona tumaze kugeza mu minota 40, ariko ndatekereza ko iyi minota 40 ikubiyemo ingo nyinshi zizabana ubuziraherezo. Ubu kano kanya dukoresheje imisumari, dukoresheje umucanga, dukoresheje n'amabuye mu kubaka ingo z'abantu bamwe hano ya wanatanga na cash app yawe. Urubaye mukansa ikintu cy'ingenzi kibaho, yego, nuko tubona agahinda gashira mu miti